ibibazo by'ama network muranyumva? Ya turakumva noneho. Sinzi ariko rwose mfite ibibazo by'ama network kuko muri gatanga akunda kubona ka ibibazo by'ama network ariko ya minister no gufunga mic. Ya ariko uranyumva? Mic ya ntago ndi kushobora kuyifunga gusa point narindiho mu byukuri nuko abantu niba ari gusoma igifaransa nabi cyangwa niba hari imyanzuro wenda asohotse mu cyongereza ikaba itandukanye n'ingi turi kubona mu gifaransa, ndi kubona hari abatangiye gupostinga ibintu byinshi ngo umuryango wa Sadc ngo wemeye ko kohereza ingabo muri Congo ngo kugarura amahoro, urumva? Abantu nkabona ati batangiye guhigirana mu mbengo kanaka bararya he ngo barahungira he, wagira ngo hari ahandi bari kubona imyanzuro y'iyi nama kuko iyo ndi kubona mu Gifaransa mu by'ukuri ntabwo ifite precision kuko bavuze ko bashaka baganiye uburyo donc strategy y'uburyo bazohereza ingabo mu kubungabunga amahoro muri Congo. Ntaho bagaragaje ko bazohereza ingabo zijya kurwanya M23, ntaho ndi kubibona muri communique. Abantu rero babyina mbere y'umuzika ntaho ndi kubisobanukirwa neza, ariko nyine iyo umuntu nk'uko nkunda kubivuga iyo yamaze kwijandika mu rwango akaruhereza icyumba mu mutima we, ubusesenguzi bwe n'ibizajya tambuka byose bizaba birwaye. Reka nongere nibutse ko rero inama yo muri Sadc yabaye hosted na perezida wa Angola, ikabera muri mujyi wa Rwanda, yitabiriwe n'ibihugu 12, kandi tukayibutsa ko Sadc igizwe n'aba members cyangwa se abanyamuryango ibihugu 16. Ibi ngibi rero mu bihugu byitabiriye inama harimo Angola ariyo ya hosting inama, Botswana, hakabaho DRC yari yarerewe na nyirubwite nyakubahwa Kisekedi Felix Chilombo, inama ririmo no umuyobozi wa Lesotho, intumwa Lesotho, yari irimo wa Malawi, yari irimo Mozambique, yari yohereje minisitiri w'ububanyi n'amahanga, yari irimo Namibia, yari irimo South Africa, cyane ko yari yitabiriwe na perezida wayo wa South Africa ariwe Ramaphosa. Ese ko Angola ihagarariye Sadc kandi ikaba izi neza ikibazo cyo mu burasirazuba bwa Congo, ndetse akaba perezida wa Angola ari umwe mu bantu bifuzaga yuko kiriya kibazo cyo mu burasirazuba bwa Congo cyakemuka binyuze mu biganiro, akaba ahorutse inzira nama ya Sadc, ahari byashoboka ko umuntu yaba mu bice bibiri, akaba ibitekerezo bye bimwe bikaba muri EAC ibindi bikaba muri Sadc, ari umuyobozi noneho uri mu nkingi za mwamba ugomba gufata icyemezo, birabyo byaba abishatse kuvuga iki kiriya kibazo ministre yarabuze, ntabwo ari kuboneka ariko n'abantu baba bari kuzamuka wenda bari kunyumva mu barisina, twaza kugerageza kuanaliza ku kabazo tukumva uburyo tubyumva. Ja tuyishima minisita mu gihe wenda agitegereje kuza ongera nsubiriremo gatoya mbeze ukuntu sorry. Ya twari turi kuvuga tuti perezida wa Angola ari mu bantu bahagarariye Sadc, ariko kandi ari mu bantu bafite n'ijambo rikomeye muri iki kibazo cy'uburasirazuba bwa Congo, kuko ari mu bantu basapotingaga ko yasigomba kujya mu burasirazuba bwa Congo, ndetse n'uriya Uhuru Kenyatta anse perezida de Kenya. Ese Angola nduza uriya Lorenzo arashyigikira Sadc, arashyigikira EAC, biragenda bite kandi hose ko ahafite ijambo? Ndabona minisitiri ahagarutse, sinzi mu by'ukuri uriya mugabo Lorenzo wa muntu we, buriya iyi si ntabwo igira ubutabera, buriya gukera kibazo nta muntu n'umwe utakizi, igihe cyahereye kugeza n'isaha
abantu bose barakize isi yose hafi irakize ariko kukirengeza kwabo eda harimo inyungu zabo cyangwa se hakabamo n'akandi kaboko batinya wenda kuba bagira baheraho bakimura ikibazo uko bikwiye ndaga urugero nk'ugiye cya nubwo ntago njya nyuma ya topic cyane ejo bundi muri yase uziko nuza perezida bundi wari kuriye yase nyine wari umuhuza wa M23 na leta ya Congo ariko imagine vuba umunsi aho bigeze ntihago niwe gashoza ntambara ahubwo kuruta no kuba ikibazo akizi kurusha ahubwo atangiye kukirengagiza atangira kuvuga ko abanyamurenge batagira badafite ubutaka muri Congo ko batizagira umwami so urumva rero iki kibazo nta utakizi ariko bavuye ku perezida azabivuga nkuko abizi neza haburugero nkwita bombeke ejo bundi ntabivuze ariko nta kibazo yigeze akemura ariko giye hari yatangiye kuvuga kuri koze ko byagenze iki mu gihe ntagaruriro bigifite adagifite n'ubushobozi reba umusaza nyerere yasize niba yarabivuze uko byagenda ariko bose nta n'umwe wakemuye ikibazo mu mizi so urumva rero kubera ko iyi si ifite aho biganisha ibyayo ku nyungu zabo ku giti cyabo cyane ndavuga wenda nk'uvuze undi uvuze ibihugu bikomeye niho bariyo nk'umunesiko bavuye mu nama bavuga ko bazarasa M23 kugeza igoma ariko abantu babana na FDLR barabana hari igoma mu gihugu wazarenda bose barahari ugumva rero isi ifite nta butabera igira nubwo ngo ibintu byose bakora hariya n'ikinamico rero aho ngaho gusa kugira ngo abaturage akomeze barindagire nta yindi nyungu bise kujyayo ni ukwifotoza bagataha bagakora ibyo bakora so urumva rero mu by'ukuri abo ni inyungu zabo ku giti cyabo ntabwo ari inyungu z'umuturage cyane cyane nk'uwo ni ikibazo si nabo ahubwo umuyobozi w'igihugu cyacu yakaba yariwe wenyine yakorewe wenyine ufite umwanzuro w'abaturage bo kurihira bateza imbere ni uko yateza igihugu cy'imbere ariko bariya bose ntacyo bazamumarira kandi nta muzaza kukubakira urugo utubatse urwawe nge umuyobozi we azi kukubakiraho urandira n'umugabo ufite abana n'iki wakombye kumenya ubwenge ukamenya kutwara urugo rwawe ariko ntusanga uri kugurisha intebe nzaguha make kuko mba nyikeneye ntabwo nguza kuyigurisha ntabwo ari bubyemere ntabwo heza make rero abona nk'ubu perezida w'u Burundi yarabivuze ahubwo ati mwebwe nimutaganira nk'abanyagihugu tuzaza tubagabanye nzaguha agapare ntwari kinini abona kuyatangiye kubikora so rero by'ukuri biriya byose ni gutesha umutwe w'abaturage rubanda rugufi abafitemo akaboko bakomeye basarura numva ari uko nabambivuzeho minisita wagarutse yese n'ubundi ariko nta cyizere mfite cya network sinzi point uri katanga kaisa rwose hano muri katanga bo wajya mbere aho wari ugeze ugakomereza bo mwambwira aho nari ngeze kuko mwanumvise ko muvuga ko mutigeze munyumva yego ubu buse ni na mbere y'umuzika aho wari ugeze utubwire aho abayobozi bitabiriye nibyo navugaga abitabiriye iyi nama bo ni ibihumbi nk'uko nabibukije bamambure bayo ni cumi na batandatu aribo Angola, Botswana, DR Zimbabwe, Mauritius, Mozambique, Namibia, Tanzania, Zimbabwe na Comores ubwo rero mu bihugu byitabiriye ni 12 Swaziland ntabwo yitabiriye Lesotho ntabwo yitabiriye na Madagascar na Comores Comores iyo buzima bariyo n'ubundi ni abagabo bakomeye cyane mu by'ukuri ntago keretse niba abandi bafite verisiyo y'icyongereza ikaba itandukanye n'ibyo turi kubona mu gifaransa
kiri clair ku bantu batangiye kuririmba anga Sadc je ku bantu Sadc zazoherezwa muri fite network nk'iyi se mumbwire niba muri kunyumva bo turakumva kugeza ubu ngo yatakumva yes muri conclusion cyangwa se compte rendu y'inama mu myanzuro y'inama mu ngingo ya gatandatu niho bavuga neza ko inama yarebye uburyo habaho orientation strategique zo kuba bakohereza ingabo zo byo kohereza ingabo muri Congo ingabo za Sadc zikazajya muri Congo kubungabunga amahoro urabyumva donc kurestora cyangwa se kugarura amahoro muri kara karere nta hantu bigeze bagaragaza ati zigiye kurwanya M23 kuko M23 ntago ariwo mutwe wonyine uteje ibibazo muri Congo aho tubanze tucyumvikaneho hari imitwe irenga 200 ningahe bavuga yuko imaze kwangiriza kara karere so niba rero mu ngingo ya gatandatu bagaragaza ko bavuze ko Sadc bize kuri strategy z'uburyo bazohereza ingabo ntago bavuze ngo bazaza bavuze ngo zizaba zingana zite abantu bashobora kuba bakoze cyane burya kiriya kibazo cyo mu burasirazuba bwa Congo kuri perezida Tshisekedi urabona ni ikibazo gisa nkaho kiri emergency cyangwa se kiri urgent rero iriya nama yari yitabiriye yanda kumva Andre ngwaye igitangazo kuri DM yawe warekera no kuri dashboard abantu bose ukajya baranisoma bakareba ubugani ntabwo wadufasha ukabisharinga ntabwo mbizi ikibazo minisita dusharingire iyo ntuza idusharingire kuri reka tishime yisharinge kuri minisita ayishyire kuri dashboard tuze kuyinyuzamo amaso bo nibyo twari turi kuvuga Tshisekedi kuri kiriya kibazo cyo mu burasirazuba bwa Congo we kugeza ubu ngubu ni ikibazo kiri irija cyangwa se emergency ni ukuvuga ngo we kubwe kuba yagiye muri Angola ntatahane igisubizo gihamye ngo avuga ati wenda azahabwa ingabo zingana zingahe cyangwa se zizaza ryari zizaza ziyobowe wenda n'uwuhe muyobozi w'ingabo wa hehe ibihugu wenda igihugu kivuga ati ki tuzohereza ingabo izi n'ikindi izi ngizi urukumva ko yakamye mu kitogejo ni ukuvuga ngo mu bigaragara nta gisubizo gihamye gifatika kimwongera mu buyanja atahanye rero nk'uko minisita ari kubivuga rwose hariya rwose ntabwo twavuga ngo ha ngo hari ikintu gifatika cyavuyemo rwose undi itangazo riravuga neza ko restaurer la paix et maintenir la sécurité ubwo ngo restaurer ntabwo yunambwira nkabisharinga nigeze mbisharinga kuri space ya beka ya bo nibyo nkubwira nyine bashobora kuba keretse niba hari indi version y'Icyongereza yitangazo basohoye ariko iyi y'Igifaransa iri bien defini iri clair ntaho bagaragaza ko bagiye kurwanya M23 ko ari objectif yayo urumva ikindi ntekereza nuko nkuko byari maze iminsi biririmbwa nuko bagiye azi ko bagiye kumubwira ati no ingabo turazohereza ikindi navuga nuko Jean yageze kwigaragaza nk'impungenge urabona perezida Angola nk'umuhuza w'ibiganiro by'amahoro muri kara karere ikindi akabirinduka ku muyobozi wa Sadc biragoye kugira ngo afate icyemezo rero kivaretinga ibindi yari yarashizeho angaha ugomba kubitekerezaho mukabyumva kuko niba komeje gushyira inzira y'amahoro imbere ibiganiro imbere ntabwo ari we wahita usohora undi mwanzuro wundi uvuga ngo ashyizeho authorization yo kujya yo kohereza ingabo za Sadc kujya kurwana directement kujya kurwanya M23 ibi ngibi ni ibintu bizafata igihe kirekire cyane ko
harimo umutego ushobora kuba yariteze ari muri Sadc akabirinduka akaba umuhuza w'ibiganiro bya M23 ndetse n'amakimbirane umwuka mubi uri hagati y'u Rwanda na Congo. Biragoye cyane kugira ngo ariho uzabona itangazo, tuzabona itangazo rivuga ngo directement bagiye kohereza ingabo za Sadc zigiye kurwana kurwanya M23. Bazabishyira mu buryo bwa diplomasi, bazakomeza guterana n'ubundi babwiye ati turankarajinga ko mwagira ibiganiro, ariko ntago ntegeza ko uyu munsi cyangwa ejo Lawrence akiri umuhuza mu biganiro ari ushobora kuba wabirinduka n'ubundi agafata imyanzuro yo kujya gushora intambara. Minister, uko uri kubivuga nanjye niko ndi kubyumva, mbona abandi bari muri mu barisina ukeneye kugira icyo avuga twamuha umwanya, ariko nanjye nk'uko ndi kuyibona ni ukuvuga ngo uriya mugabo Lawrence uriya perezida wa Angola ari mu y'abagabo. Ni ukuvuga ngo ejo bundi murabizi ko ingabo z'Abagande bazirashowe mu majyepfo muri Rucuro, ndetse n'ejo bundi muri Kenya ingabo za Kenya ara za Kibumba bateye FARDC yateye ibibombe hapfamo umukaporale ajya gushyingurwa iwabo. Ibyo byose nibigaragaza yuko aya madega yose atandukanye yagiye akorwa harimo inyeshyamba zitandukanye. Izo ngizo izo nyeshyamba zagiye zikora ayo madega zanagiye zigarukwaho cyane no muri aya makoro yagiye abaza Angola ndetse no muri na za Nairobi, bavuga yuko za redi tabara ziriya za FDLR zivanze mu bazarendo n'iriya mitwe yose itandukanye yabaye nk'uruvunganzoka mu burasirazuba bwa Congo yafatiwe umyanzuro mu bihe byashize, kandi uwari uhagarariye iyo nama ndatekereza ari Lawrence. Nk'uko rero wari ubivuze, biragoye kugira ngo Lawrence avuge ati mu mitwe itandukanye irimo uburasirazuba bwa Congo ko yagenda agaselectinga umutwe umwe ngo niwo uri on target. Nk'uko uri kubivuga bifite ishingiro, ntabwo nawe ya uwo mwanzuro yafashe yaba ari uwa cyana rwose. Yes, icyo numva cyo nagezaho kwemera ko yakohereza ingabo za Sadc mu kujya kurwanya M23, hazabanza habeho inama, azabanza atumire bari abagabo ababwire ko ibyo yagerageje byananiranye, ko hagomba kuba gutorwa undi mwanzuro wundi. Iyo option akaba yayiproposa, ariko kugeza ubu ngubu atari yashyira agaragara bati ibyo twashizeho biranze birananiranye. Ntekereza ko tuzakomeza kubona n'ubundi amatangazo asa gutya ari confused, atarimo imprecision iri clair, kuko kubazi Gifaransa neza rwose mwamaze kubona nk'umugabo nyamuhombezi wombe ni impirimbanyi ikomeye cyane ivugira ubutegetsi bwa Congo, akaba n'umwanzi ruharwa w'u Rwanda ndetse n'abatutsi muri rusange, umugabo muri Finland yavuze ko nawe rwose ibintu ari nk'imikino, ati nta kintu gifututse cyangwa gisobanutse kirimo. Abatazi Gifaransa neza wenda navuga nibo batangiye kubyina mbere y'umuzika bavuga ati rwose abantu murahungira he, yavugaga abambari ba M23 cyangwa abakunzi bayo. Abo ngabo rero ni ku ruhande rw'abantu batasoma imyanzuro neza yanditse mu Gifaransa, naho nk'uwo munyamuhombezombe nawe urabona ko byaciye kuba yamaze kuvuga ko imyanzuro ntacyo, nk'aho bari bagiye kwinywera icyayi no gusubira mu buryo bwa diplomasi, mu biganiro bya diplomasi bisanzweho by'akarere. Ya mbona abandi bafite icyo bashaka kuvuga, mwasaba umwanya tugakomeza tugasharinga ibitekerezo. Jean Tuyishime ari cyo nashaka kongeraho ku minisitiri byavuze. Lawrence biramugoye cyane, biramugoye kuko nanjye ntago mbona ko baje kurasa M23 kubera ko impamvu ni iyi. So ni umuhuza kwanza hagati y'u Rwanda na Congo, ariko bigaragara Congo irega u Rwanda ko rufasha M23 ariko ntabwo ifite facts. So
leta Kongo nayo ishinjwa kuba ikora na FDLR facts zirahari none urumva Lorenzo azafata ate kuba yafata igihugu ki gikorana none n'umutwe w'iterabwoba isi yose izi kandi igihugu abayo muhuza n'ikindi uwo mutwe ukiri igihugu cy'ubufasha bigaragara se azara same vetro asige akorane na FDLR ese azara se FDLR ari iri muri leta azara sa leta se umva ngo nawe bise bitewe urujijo ntago byumvikana na gato kuko ntago azabigeraho nawe ntago azabigeraho gusa nukuza bazaza bahahe byo bazahaha ariko ntacyo bazakemura nk'ikibazo gihari gusa nuvuga ngo n'ikiramico baba bagiye gukora kwifotoza n'ibiki byose ariko byukuri nta nyungu nimwe ibirimo ku bihugu byose umwe muryango so ndibaza niba Sadc ubwayo kwanza ifite ibice hafi nka bibiri harashyikiye kabira nako isekete n'abatamushyikiye so ndibaza ntago Mozambique zaza gufata abasirikare bayo ibazane muri Congo bajye gukora na FDLR kandi Rwanda rubafasha aho hari makabazo so ugasanga rero biriya bintu baba barimo ni ikinamico yo kugira ngo bihahire gusa na isekete no kugira ngo abuzabuze abuzabuze yereka abantu ko ntacyo tayo gukora Jean wenda precisément nuko Mozambique mu mboni yawe n'umundi nanjye mu mboni yanjye niba itashoboye gukora muri Cabo Delgado bakifashisha cyangwa bakitaza ubufasha bw'u Rwanda ntabwo bazabona ubushobozi bwo kujya kurwanya cyangwa kujyakora intambara muri Congo mu gihe iwabo urugo rushya sibyo ibyo bagomba gukora bagomba kubanza gukurikirana neza ibiri kubera muri Cabo Delgado bagariwe n'u Rwanda bakamenyerezwa uburyo bazakomeza kwipinga y'igihe u Rwanda rwaba rucyuye ingata rwarurangije misi turabafashije tububakiye inzu namwe mu yubungabunge muziri umuntu wakongera gukora itafari ngo fondasiyo ikubite hasi so ntabwo bafite uwo mwanya icyo bagomba gukora bari trekiriye bafite amatsiko yo gukurikirana neza amasomo bari guhabwa n'u Rwanda mu kugarura umutekano mu ntare gado ntabwo bafite umwanya n'ubushobozi bwo kujya gutakaza izindi mbaraga muri Congo ari amagambo gusa ariko bitandukanye n'ibikorwa bakora kuri tele ubwo rero noneho ejo bundi ubwo njike kayiko yaganiraga n'uriya wo muri Monisco abaturage burya ni igitutu bari babate bababwira ati se ko twabonye ibimodoka by'intambara tukabona za skoyi kumwaguza intwaro mukagira abasirikare mukifashisha imitwe itandukanye na ba Wagner ubu ngubu mukaba muri none mwarabatsimbuye mwarabirukanye mu bice byose bari barimo ko mwe mwaravuze ngo muzabirukana mu basubize yo bavuye ubwo rero kuri gutera imitwe kujya hirya no hino kwa Gisegeti yitabazaho na kitabaza Sadc ni igitutu cy'abaturage ubundi muri mu buyobozi bwa Congo muri presidence bo ku cyifuzo cyabo abifuza kuganira na M23 ariko kubera ko abimirije amatora imbere Gisegeti na guverinema cyangwa se n'inzego za leta baravuga bati se nitujya mu biganiro tukaganira na M23 ntituzatakaza amatora ni ukuvuga ngo uriya mugabo ari mu keragati none agiye muri Sadc akamye igipfizi araje muri honi baramuteragiranye kuko nawo ni nubwo Monisco yavuze ngo uzamufasha kuyobora kurinda Sadc na Goma none se kurinda Sadc na Goma bisobanuye M23 se igika progressa no mu bindi bice ikajya za Sud Kivu ikajya za Numbi cyangwa se za Kanyabayonga na za Bukavu na hehe turiya duce tubiri nitwo tugomba kurindwa mu gihugu wajya kubona ukabona ko uriya mugabo yabuze epfo na ruguru burya urebye ni kwa kundi guhira mu nzu aravuga ati ninganira na M23 ejo undi ntago ndi busakisinga amatora ntago ndi butsinda amatora nuko nguko rero ari aho ngaho umukera gati gusa niyo mpamvu ari kujya agenda ahabwa imyanzuro imeze nk'iy'abana ajya hirya no hino
akubita inzu ifunze ariko akaba yabuze epfo na ruguru. Ya birumvikana ubundi haravuga cyane mu Kinyarwanda ngo winyaye imbere niwe witera ikime, ni ukuvuga ngo we ubwe yakabaye yari yubakiye igihugu cyiwe kugira ngo zerere. Nk'ubu uri umuntu w'umugabo wasaba ubufasha ku muntu uzi ko ashoboye, unabizi ko ashoboye. So Sadc kuyirukankamo ubwayo nta na hamwe igeze irwara intambara ngo ayibone ko yayitsinze. Ntabwo urugero Mozambique iriya bari beza hafi gufata n'umurwa mukuru kandi ngo n'umuryango wa Sadc ntacyo ugeze abambarira. So akirukanka rero hose ngo yushaka ubufasha nabo ubwabo ntibashoboye, sibyo? Arangije abonye Sadc ntakimufashije abagiye muri East Africa. East Africa nayo bamubwira ibyo nk'iyo bamubwiye uyu munsi nibyo banamubwiye nabo. Ageze ati baje kumfasha ku Rwanda arabihebye tena asubiye tena muri Sadc. Numva ngo rero afite ibintu bitatu bimugendaho, afite igitutu cy'amatora, afite igitutu cy'ikimwaro cy'ibyo yemereye abaturage ntacyo yagezeho, afite igitutu cy'isoni zo kuganira na M23. Ibyo bitatu ni isoni byose, mbese ntuvuga ngo nta na kimwe ashobora gutoranyamo kimwe. Sorry arimo namumagaye, muracyanyumva Andre? Uranyumva? Oh, okay. Numva ngo rero ibyo bintu bitatu byose biri ku mutwe we. Hari amatora, abaturage bamuri inyuma ntacyo watumariye. M23 nayo yashatse kugira ngo wenda nagafuka ivuga rimwe azabahuha ukanya barangize, none ubu ngubu ashobora kuba akeneye kuvugana nabo ariko ntaho yabahera kubera isoni. Nabo ndakeye ku bwawe ako gusa nyine bo barabishaka ko baganira, ariko ibyo bitatu byose biri ku mutwe wa gisegete. Gusa ko hari ijambo nababwiye mbere agitangira gukora ibi ngibi, narababwiye ati uriya azarangirira he bazamutwara, niba atamutwara bazamwirasira. Sumva ngo rero byose biri ku mutwe we, ubu nta mpitamo afite. Cyakora ageze amahirwe y'Imventura akaba yitsimbuye amaburaburizo, ariko ntawe ntajya ashoboye ntanubwo zanabigeraho. So niyi MONUSCO nayo kugira ngo bajye kuganira ni uko bazi ko afite manda y'ukwezi kumwe, sibyo? Aravuga ati rero turaregeye kuko turagiye ahubwo katumwemere ko tuzamufasha. Mbese ni umuntu ari aho ngaho ushukisha akantu kariko kose akabyemera. Rero nk'aba Barusiya yazanye bari abacancuro ejo bundi abazendo babarasheho bababwira ati mwego kimutaza kurasana mwaje kurasa muhembwa amafaranga menshi angana atya. Aravuga ati twe twamenye kurwanira mu mugi nta twiye kumenyera kurwanira mu ishyamba. Sumva rero ibyo byose ni ugutakaza umutwe, ni ugutakaza umutungo w'igihugu for nothing. Mbese ni ukuvuga ngo afite pressure iteye ubwoba kuri we, kandi muri byose nta na kimwe azageraho ahubwo nadasara azaraswa cyangwa afungwe. Ibyo niko mbibona njyewe. Murakoze. Ya tishe urakoze cyane rwose. Reka duhe umwanya Claude. Ya ouais. Merci beaucoup kuma jambo. Niba nazamutse ni kuba nabonye iyo sije uko ivuga ngo bimwe mu bihugu bigize Sadc nabwo bitabiriye inama yayo, bivuze iki? Oh, ok. Niba bimwe mu bihugu bigize Sadc ntabwo bitabiriye bimwe ntabwo bitabiriye inama yayo, ni ibintu bisobanutse kubera ko bamwe mu ibyo bihugu ntabwo byemera ibindi bihugu biri muri Sadc programme cyangwa gahunda bafite vis-à-vis ya Congo. Ntabwo nzi ibihugu bititabiriye inama mais ishobora kuma kutekereza ko ari peut-être Angola, niba natibeshe Tanzania, peut-être Zambie. I'm not sure but I guess why
kuberako Tanzania yari iyo man Tanzania yari hari na Angola yari hari ya bareho hari okay ababit abitabiriye no kuvuga ko ishobora kuba peut-être Mozambique peut-être Afrique du Sud yari iyari okay voilà nagozi ibyo bihugu ariko sûrement ibyo bihugu bimaze kumenya failure iri muri government yo yacu yo muri Congo turimo turavuga Tshisekedi ngo afite soni ibyo ya promesse